General James Kabarebe yavutse mu mwaka w'1959. Uyu munsi afite imyaka 64 y'amavuko. Muri iyi myaka ni umwe mu basirikare bahambaye bakoze byinshi cyane. General James Kabarebe kimwe n'abandi Banyarwanda benshi ntiyakuriye mu Rwanda, ahubwo yakuriye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Ababyeyi be bahungiye kubera ubwicanyi bwibasiye Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi mu mwaka w'1959, bwatumye Abanyarwanda benshi ku nshuro ya mbere barahunze igihugu cyabo. General James Kabarebe yakuriye mu gihugu cya Uganda mu gace ka Ibanda Kazo. Yize amashuri abanza mu ishuri rya Cyamatare Primary School, akomereza mu ishuri ryisumbuye rya Kabarega Secondary School, aho yiga icyiciro kibanza, maze ikindi cyiciro cy'amashuri yisumbuye agikomereza mu ishuri rya St. Henry College Kitovu, aho yarangije mu mwaka w'1979. James Kabarebe yaraminuje